Nema gave oye. Republican wana oye. Oye, Abigasaka oye. Oye, Brahoneza. Murakoze cyane. Shimye nawe ababyeyi. Kwiye ndirimbo nziza. No kubyina neza. Urugore barutegewe. Imana yawe umugisha. Uyu ni umunsi w'umugisha gusa. Twazindukiye kibeho. Mu ngoro ya Bikira Mariya. Kwa nyina wa Jambo. Dusenga Imana. Tubona imigisha. Urumva imigisha ije nisangana hano. I Nyamagabe. Namwe muri abanyamugisha w'Inyamagabe. Ni umugisha ukomeye kuba tuwongeye kugaruka hano turuka inaha tubasaba amajwi tubasabye ubwa mbere 2017 tugaruka 2018 tubasaba kugira icyizere kugira ngo tujye mu Nteko Ishinga Amategeko kandi turabashimiye ko mwatugirije icyo cyizere kandi ibyo mwadutumye twarabikoze ndetse turenzaho no kurenzaho kuko mu byo twari twanditse ko tuzabakorera ibirenze 70% twarabikoze dura n'ibindi birenze ibyo hafi birenze 50% byo mu byo twari twanditse nabo turabikora kandi yose biri mu nyungu z'abanyarwanda aka karere twahanye igihango mwari mubizi aka karere twahanye igihango ni mu turere duke nakoreyemo kenshi imirimo y'abadepite ndumva naje muri aka karere inshuro zirenze 5 tuje mu mirimo y'ubudepite ndetse ni Kibumbwe mu murenge wa Kibumbwe aho nateye n'ibiti ariyo n'igiti cyanjye kiriho n'izina ryanjye murabyumvise ibyo ariyo igiti cyanditseho Frank Habineza ariyo ku mashuri kirahari rwose nari ndi kubaza umuyobozi mu kanya visi meya arambwira ngo na n'ubu ibiti byacu birahari aho byarakuze twahaye igihango narababwiye ni mubi rwose nkani zibirya ntamuzanciyo rwose twahaye hanyu tubivanganaho na meya n'abayobozi bose na ba gitifu ko ibiti byacu bazabirinda nzagaruka yo kubisura vuba nzaza kandi njyewe nigana kera muri kaminuza i Butare nahateye ibiti byinshi byarakuze bigoye birebire dutanizo nturisi mubona birahari mushaka mwaza mukabisura urumva ko n'ahandi wanyu tusanye igihango niyo mpamvu twateye n'igiti buriya ni igihango twakoranye ndetse no mu nteko barabizi urumva ko iyo ngarutse hano mba numva ngarutse mu rugo turishimye cyane twabijeje byinshi turabikora bimwe ariko nanubu tugarutse kubasaba amajwi ndetse n'ibindi tubizeza uyu munsi mbere yo kuvuga byinshi ndagira ngo ngiye gusamba mwe b'abadepite n'abayobozi bari hano Nyamagabe nabo bazi ndabanza ku mutegarugori madamu Louise aze ambwire hariya Louise nta mikoro afite bamuhereze haramekana kuko uriya abagore muri iyi ntara yose habuze ko twari dufite ikibazo cya mituweli watwibutsa ko cyari kimeze nicyo tugiye kugikoraho murakoze cyane mitiwere twari dufite ikibazo ariko hari ubuvugizi mwakoze mbere na mbere nka Green Party abari mu buyobozi arimwe mu bakuriye mitiwere muzi yuko twayitangaga hagashyira ukwezi umuntu adafite uburenganzira bwo kwivuza icyo gitekerezo mwarakizamuye kirubahirizwa muravuga muti ni gute umuntu atanga mitiwere akamara ukwezi kose ativuje ese umuntu warwaye mu kwezi ntazaba yapfuye hanyuma kirubahirizwa mwarakoze cyane ubu ngubu umuntu atanga mitiwere agahita yivuza yoheza none se aramekana ko ubwo icyo twagikoze umuntu akaba ashobora kwivuza ubu noneho ni iki duteganyije kugira ngo urufite mitiwere yishime neza murakoze cyane perezida wa Green Party akaba n'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ni ukuvuga ngo nka Green Party
icyo duteganije nanjye ndimo nkuko nabwiye ko nyihagaraye mu ntara y'amajyepfo ku rwego rw'abagore ni ukuvuga ngo mitiweli usanzwe iyo ugiye kugura imiti muri farumasi hari farumasi ugeramo bakakubwira ngo ntabwo dukorana na mitiweli hano dukorana n'ubundi bwishingizi harimo rama n'ubundi buri ku ruhande ariko ubuvugizi ni mudutora mugatora mukandida wacu perezida mugatora na baba depute no kuvuga ngo mitiwele aho ukeneye umuti muri farumasi nawe uzajya uhugura nk'abandi bose bakoresha ubundi bwishingizi tumushimire cyane Louise rwose yego murakoze cyane urumva ko ufashe neza kandi uvuze neza no kuvuga ngo ubu tuvuye kuvuga ubuvugizi twakoze ubigishasha tufite umuntu wese ufite ikarita ya mitiwele namara kwivuza kuri Centre de Sante n'ahandi hose no mu bitaro iri bamwandikira umuti azagenda awugure muri farumasi iri prive akoresheje ikarita ya mitiwele yishyure 15% ndumva niko tugeze noneho no mu bitaro cyangwa kuri Centre de Sante turashaka ko n'imiti naho iboneka kuko bakunze kwandikira imiti iyo baguha ukivura ariko ntuzakire ukacyangwa ugatinda gukira ya miti bita generike twumva yuko umuti bafite ari umuti niba urwaye inkorora ugomba kunywa mu cyumba kimwe ukaba wakiza kugira ngo umare ukwezi kose utarakira iyo miti tuzayizana na rero ihari mu bitaro ariko niba batanayifite ujya muri prive muri farumasi hose wajya i Butare wajya mu Ruhango ube wawubona none Nkurunziza chairman wa hano urahari numvise ko inaha urabizi ko mu migabo n'imigambi yacu muri 2017 twari dufite ikibazo cy'uko bafunga abana bacu urubyiruko ngo bafungira mu bigo by'inzererezi yego rwose ibyo byagiye bibaho kenshi inaha se mufite transit center buri karere ubundi kagomba kuba kayifite tubwire noneho tuteganya iki kugira ngo zicike burundu mu Rwanda mbo mbere na mbere ndabanza asobanurire abatwumva transit center ni iki ni ibigo byashyizweho bifungirwamo abantu bakoze ibyaha byoroheje bikitwa ko barimo bagororwa ariko mu by'ukuri bakaba babamo nta matosiye bafite muri gahunda rero muri manifesto yacu ya Green Party rwose turajya dusaba abaturage b'Inyamagabe yaba hari uwagize ikibazo umuntu wagafungirwa muri icyo kigo ndetse haba hari n'undi wari kuzajyamo nimutugirire icyizere mu dutoye transit center tuzahita tuzivanaho burundu aho niho heza kuri pate oye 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 ha mwabyumvise ubu twabivuze kenshi aho bita kwa Kabuga Kigali aho bitaye hose aya bita ni rihe hari inahangara aho ziba ariko hari n'ahandi yitwa Zambazi muri Huye hari n'igihe ture tuhaye ya hano ni Gasaka Gasaka irahari naho nayo irahari okay ni ukuvuga ngo tutore za hano Nyamagabe n'ahandi hose mu Rwanda kubera mu kwezi kwa cyenda ntabwo twifuza ko hagira umuntu ufungwa agafungirwa ahantu atemewe n'amategeko aremewe n'amategeko gufungirwa harazwi libu niyo yonyine ifite ubushobozi bwo gufunga umuntu kumufata ikaperereza ikamufunga by'agateganyo ikamufungira mu station ya polisi byarangiza bakora iperereza bikajya kwa prokureri kubushinjacyaha babona ko dosiye ihari ukaba wajya muri gereza ubu muri transit izo bigo bita mu by'inzererezi bafungiyemo abana babise mu nzererezi cyangwa mu ndaya n'abandi bantu bafatiye mu muhanda nta dosiye ziba zihari na perezida riba ryakozwe ni ukuvuga ngo ntabwo byemewe n'amategeko kandi igihugu cy'u Rwanda igihugu kigomba kugendera mu mategeko cyaragiyemeje mu itegeko nshinga ryacu ko turi igihugu kigendera mu mategeko kubera iyo mpamvu tuzazikora ryari batinze kudutora nicyo cya mbere tukimara kugera mu ntego iryo tegeko tuzahita turitora direct urakoze cyane inkuru nziza abinyamakaye mwabyumvise n'umuhungu wanyu arabwiye gusa mufite amahirwe ngira ngo niyo mpamvu mwari nziza nanjye ndi neza muri abantu b'umugisha gusa ubu hari n'undi nkuru nziza ngiye guhamagara hano wowe witase nawe n'abana Nyamagabe kandi noneho by'umwihariko ni umwarimu w'umurezi directeur w'ikigo cy'ishuri
Ashira za metrize mu byuburezi. Domiani. Karame nyakoba mwebuze. Kuri umwarimu watwibutsa ibintu twijeje abana batoya muri 2017. Bese unatubwira ibyo tubapangira ubu. Hakuntu ntabibutsa nyakoba mwebuze. No kuba ari mu kuko na urumwarimu. Reka mere ku mwarimu. Munyemerere mere nyuma gato. Nize hakurya hari ikirwa. Noneho nimutse njya ku rutiti aho niho nakuye umuhamagaro ku mwarimu umuntu nabonaga wabagasa neza yambaye neza yari umwarimu nibone ko mfite agakungu k'iwacu Nyamagabe ariko icyo gihe wabanaga yambaye urukweto rwiza n'ipantaro nziza ndavuga ngo nanjye nzaba umwarimu ndabyiga mu mwarimu wa primary mu mwarimu wa secondary ubu na kaminuza nayigisha bityo rero icyo gihe nkibikunda mbona mwarimu asa neza nyuma byaje gupfa tugahembwa intica ntikize bakatwita bagakweto bakavuga ngo inyama yacu ngo ni ibishyimbo tujya mu bwigunge ariko mu minsi mikeye ishyaka Green Party riyobowe na nyakubahwa Dr. Frank Habineza baratuvuganira mwese muzi ko umushahara wa mwarimu wazamutse bakubye inshuro 1990 byatsi sinazivuga nyinshi cyane mu mera amashyi menshi cyane kwenya kwa Dr. Frank Habineza ubu tukirikiza ku ifaranga duhemwa neza abantu ba primaire na secondaire ariko nyakuba wa perezida hari abandi bari mu bwigunge aba kaminuza bo rwose ngo ntabwo bagize icyo babashyiriraho kandi ngo mwaratuvuganiye twenyine nimba nawe hari icyo muzabavuganira bahoze abandi rwara nabo mubabwire ngo Frank Habineza ubifurize neza ubu abarimu ba kaminuza nabo bagezweho yego umushahara wabo nawo uzazamuka mu ngengo y'imari ikurikira nyakubahwa muyobozi mabwire ngo ni wa neza cyane okay ndababwira nisubireyo none se abana byari bimeze bite ubu bimeze bite nyakubahwa chairman mukuru w'ishyaka ryacu abana bo rwose ndagira ngo nsabe abaturage bene wacu b'Inyamagabe n'abantu bari hano muri tribune mumfashe tukoma amashyi menshi cyane kuri Green Party n'umuyobozi wayo icyo gihe twiga wajyaga kurya saa sita wirukanka masigamana ukagera mu rugo ugasanga ifunguro ntiriraboneka wanaribona ugasubira wirukanka ukagera ku ishuri ryagushizemo mwarimu yakwigisha ugatangira gusinzira ibyo byabayeho kugeza ejo bundi igihe Green Party yatuvuganiraga muyirangaje imbere ko umwana agomba kubona ifunguro rishyushye ku ishuri nagira ngo rwose twongera tubashimira iryo funguro ndizera ntabeshya ntitubagaburira ku ishuri bararibona rishyushye ariko hari icyo abantu ngo ntabwo hari utuburamo akanyama utuboga ngo ntabwo ari indyo yuzuye nyakuba muyobozi ngo ese byo byagenda gute ubu noneho hari icyo mubahishiye turahishiye kandi twebwe turishaka ritabesha ije twabivugaga no bavuga ngo amafaranga ntazaboneka muri iki gihugu ishyaka ritabeshya aho ubu noneho abana bose bo mu Rwanda duhereye hano Inyamagabe bazajya barya indyo yuzuye ku ishuri ni ukuvuga ngo kubera ko ihahiro twarishyize ku karere meya n'abakorana nabo bazajya bapanga mu cyumweru uyu munsi ni uw'umuceri n'inyama uyu munsi ni uw'akawunga n'ibishyimbo uyu munsi n'uw'ibirayi ni gutyo bibipanga mu minsi itanu baboneka indyo yuzuye kuko ibintu byo kurya akawunga gusa n'ibishyimbo nabyo by'imbarwa ibyo nabyo ntabwo bifasha abana bacu ibyo nibyo twasezeranyije ubu igihe ifunguro ryarabonetse ariko ubu rizaba ari indyo yuzuye kandi ifite intungamubiri zose zihagije hehe no kongera guta ishuri umva niyo waba burayi wanyu uzajya uzinduka ujye kwiga ubona ifunguro ryuzuye ku ishuri ndabibabwira nisubirayo murakoze murakoze cyane ariko na chairman wano majyepfo ndabizi uri umwarimu uri umuhanga nawe ngwino nkwibarize Chairman karame uzi uko Frank Habineza azana akarengana mu bintu quiz nang ndetse kera nyuma n'akazi ko kitangaza amakuru ibintu nanse ni kongwa ry'abantu byo tubajije mu tegeko ubu ibintu bita 30 jours ku zwari bimeze bite na gufunga abantu minsi 30 hano kimwe n'ahandi mu Rwanda minsi 30 y'agateganyo irahari umuntu arafatwa gafatwa na ribu kamarana ya minsi
ikamushyikiriza ubushinjacyaha nabwo bukamufata hanyuma bukamumarana indi minsi kugeza ubwo bajyanye dosiye mu rukiko hari ikibazo rero kijya kivuka cy'ibimenyetso bitaraboneka bitaruzura dosiye ntibe yuzuye ugafungwa iminsi 30 yashira ubushinjacyaha bukazasubirayo mu rukiko bukongeresha kuko ibimenyetso bitaraboneka inaha kirahari none urumva umuntu agafatwa akaba kuri ribu mu minsi 5 cyangwa 7 nta bimenyetso bihari akajya kwa procureur mu bushinjacyaha nawe akamara indi minsi ibimenyetso bitaraboneka ukavuga ati uyu muntu nubwo arengana akatuba tumufunze iminsi 3 y'agateganyo tugiperereza yagerayo muri gereza bakavuga ati ibimenyetso ntibiraboneka babe bamwongereje bakamwongeza niho bamwongeza ibishimbo ngira ngo byo kurya urumva ari muri gereza afunze iminsi 30 bakakongeza ukamarayo imyaka 2 birahamwe n'imyaka 3 ibaha ni 3 nyine byagera kubera ubwishi bw'abantu none ko nawe uri kandida depite ni iki muzakora mugeze mu nama y'umutekano twebwe aba baturage nibatugira icyizere bakadutora icyo tuzakora cya mbere kandi kihuse mu kwezi kwa 9 mukimara kurahira nuko hazajyaho ikigega turateganya ikigega kizatanga bwa mbere impozamarira ku bantu bagiye bafungwa bikaza kurangira inkiko zibagiza bere ikigega kirahari kandi twiteguye kuvanaho iminsi 30 igifungo cy'iminsi 30 ntago kibereye abanyarwanda murakoze cyane murakoze cyane bora mwabyumvise ari muri telefone afisiyane twebwe gahunda yacu nuko icyo gifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo kigomba kuvaho burundu kuko twasanze uru ruhererekane rwabyo bitubahirije amategeko kuko amategeko ateganya yuko umuntu agomba gufungwa ari uko ibimenyetso bifatika bihari ndetse iyo twiga amategeko hari ibintu byita ibigize ibimenyetso kugira ngo umuntu abe afite icyaha iyo bidahari cyangwa se bishidikanyaho uwo muntu aba agomba gufungwa ubu bene wacu muri ribu kwa procureur bize amategeko bakaba bayica bamenya yuko ubu ibyo bigomba guhagarara ndetse tuba tubakaza n'amafaranga kugira ngo icyo bita indishyi z'akababaro kugira ngo babireke tuzashyiraho icyo kigega cy'indishyi z'akababaro tugisubize inyuma itegeko kugira abantu bafunzwe no mu myaka 2 mbere nabo bagomba guhabwa indishyi z'akababaro umuntu wese urukiko rusanze yarabaye umwere yarafungiye ubusa agomba kubona izo ndishyi z'akababaro kugira ngo yige sotike burundu bene wacu Nyamagabe nzi ko mufite ibyifuzo byinshi murifuza umuhanda wakaduha gihungwe duva ujya kaduha ariko mukaba mwifuza n'umuhanda ujya Nyaruguru uhuye Nyamagabe twabibonye ibyifuzo byanyu by'imihanda tuzabyitaho nzi ko mufite n'ibibazo by'amazi yo kunywa meza icyo kibazo cy'amazi mwagejeho kiri mu migabo n'imigambi yacu ko abanyarwanda bose bagomba kubona amazi meza yo kunywa twebwe muri gahunda yacu ni uko buri munyarwanda wese nibura agomba kubona amazi y'ubuntu nibura amajerekani 5 ku munsi ni ukuvuga ngo litiro 100 zikaba zaboneka atazishyuye wakwifuza n'amazi ukaba ayo wayagura icyo dufite muri gahunda kandi tuzabishyira ku mategeko dufite no ku itegeko nshinga kugira ngo ibyo nayo bizagerweho ikindi numvise ko mfite ibibazo by'ifumbire ndetse n'imbuto z'ibirayi gahunda yacu ni uko buri karere tugomba gushyiraho uruganda rutunganya imbuto ndetse arizo z'ibirayi ndetse n'aborora amafi tugashyiraho uburyo bwo kuba nabo twatubura cyangwa se twabona imbuto z'amafi si dutoya ni nayo turabifite muri gahunda yacu n'ibindi byifuzo cyane cyane ku rubyiruko mwambwiye yuko mukeneye ibuga by'imipira aho gukinira turabifite muri gahunda ko buri murenge no buri kagari ndetse no ku mudugudu niho tuzatangirira no mu mashuri yose ahari ko bagomba kugira ibuga byo gukiniramo ku mashuri yacu twigiramo
kugira no kurego rw'umudugudu habe hari ikibuga cyo gukiniramo noneho ku murenge habe urore kimaze nka santre kinini cyane tushanga cyabanure ku kagari kuburyo abantu bashaka kureba za filime n'ibindi byose n'imyidagaduro yo bayibonera hafi aho ku kagari noneho ku murenge aho nk'ishuri ribyigisha tuva ko agomba kuba n'abantu bafite impano bashaka kubyiga be babyigira aho hafi ku murenge muri gahunda dufite nziza cyane tuzamanura ku murenge zirimo no gukira ikibazo cy'ubushomeri harimo no kuzana ishuri ryigisha imyuga ku murenge ariko rikigisha imyuga abantu bakeneye aho ku murenge rwego rw'umurenge ndetse n'uruganda rutunganya ibikomoka mu bihingwa no mu matungo biri ku rwego tukabisha ku rwego rw'umurenge bidufashe mu kubona akazi ku murenge nanone tuhashyiramo ikigo cy'abantu bashaka akazi ariko ikigo cya leta gishaka akazi mu gihugu cyose n'abashomeri bakahura bakahuzwa muri icyo kigo ku buryo ushaka akazi agashakira ku murenge akagenda agakora ikizamini ku rwego rw'umurenge akora akazi agiye gukora akazi Nyamagabe cyangwa tuvuge Nyagatare cyangwa se mu Ruhango cyangwa Gisagara uri hano ukazajya uva hano ugiye gukora akazi ni mu rwego rwo kugabanya ubushomeri mu rubyiruko no kongera ubukungu bw'igihugu ndabizi yuko mufite na parike hano nziza ya Nyungwe kandi abazungu baraza bakayisura ariko nanone turifuza ko duteza imbere ubukerarugendo bwo bikomoka mu bintu dufite hano mu karere kacu hashobora kubamo ari ibintu byiza ibikomoka ku mucyo n'ibindi bitandukanye abami basuye cyangwa barahabaye n'ibindi bitandukanye tube twabiteza imbere ku buryo umuzungu naza ye kuzajya ajya muri Nyungwe yigendere ariko abanze amare n'iminsi itatu hano muri Nyamagabe agira ibintu asura hano Nyamagabe nahuye ahatinda cyane mbere yuko asubira i Kigali uko yabageze muri Nyungwe usanga birarira muri Nyungwe rero n'amahoteli meza bakitahira so naho tuzateza ubukerarugendo bwo mu bintu bihano hafi dufite mu karere byose bidufasha babahaye gahunda nziza nyinshi dufite gahunda yo kwihaza mu biribwa kuba buri munyarwanda wese ashobora kwihaza mu biribwa akabona indyo inshuro eshatu ku munsi tuzabikora n'ubundi dushyira ingengo y'imari nyinshi muri bije y'ubuhinzi n'ubworozi cyangwa minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ariko nanone dushyiraho ikigega cyo gutera inkunga abashaka gukora umwuga w'ubuhinzi n'ubworozi icyo kigega cyo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi kizaba gikora ku rwego rw'umurenge kuri umuntu wese ushaka amafaranga yo gukora iyo bizinesi ushaka korora inkoko ushaka korora inkwavu ingurube inka cyangwa se gukora bizinesi yo kujya amaduka ube wabona amafaranga ariko inguzanyo wabona ntirenze kabiri ku ijana inyungu yayo ntirenze kabiri ku ijana ku buryo n'amafaranga yo gufasha abantu guteza imbere umwuga w'ubuhinzi n'ubworozi twikure mu bukene dushobora gutera imbere noneho kuko mu mabanki birahenze cyane kubera igihe cy'umwanya nagira ngo ari ku musozo kuvuga ku kibazo cy'imisoro kuko n'abacuruzi nabo baragowe cyane n'imisoro usanga imisoro yabaye myinshi cyane ariko umusoro tujya kwibandaho cyane ni umusoro wa TVA umusoro wa TVA ni umusoro w'inyongeragaciro wishyurwa n'umuguzi wa nyuma usanga iyi kubera ko uri hejuru n'ibiciro ku isoko biba byarazamutse kubera ko uwo musoro uri hejuru twebwe turifuza ko tuwumanura tugakora kuri 18% bagashyira kuri 14% ku buryo isukari yaguraga 2 izamanuka igera ku 5 nibwo abantu benshi babe bagura kuko tubona imisoro izamutse cyane abagura baragabanuka ariko ntituyigabanya abaguzi baziyongera n'abakora bizinesi nabo biyongera igihugu kibona amafaranga menshi cyane bavandimwe bacu bafite imigabo myiza imwe dushobora kuba tuyivugiye hano ariko indi mushobora kuyumva kuri radiyo ku mbuga nkoranyambaga muzabyumva za YouTube n'ahandi hose tubafite gahunda nziza ariko izo tubafitiye ntabwo zakunda ngo tugirire icyizere icyo tubasaba ni uko ya tariki wasigaye ngira ngo icyumweru kimwe gusa ya tariki nigera 15 ku mwanya wa perezida wa repubulika hariho abakandida batatu nimuhabona muzashyire igikumwe cyanyu ku mukandida wanyu Habineza Frank ndetse ku badepite naho muzabona nta muntu uzaba wanditseho azaba wanditse izina ry'ishyaka ya Green Party ndetse hariho n'ikirangantego cyacu kiriho n'inyoni ya Kagoma aho naho nimuhabona aho muzabona iyi nyoni yacu ya Kagoma muzashyire igikumwe cyanyu aho ku ruhande aho byagenewe murabibona
kagoma ifite amateka menshi cyane meza aho n'ubuzashyitwa cyacu twe twitorera abadepite bazatuvuganira mu nteko y'amategeko baradukorera ubuvugizi bw'iyi mihanda dukeneye iboneke bazongera ingengo y'imari kugira ngo nayo mazi dushaka aboneke ibyo biryo by'abana biboneke dushyireho n'umushahara fatizo kugira ngo umuntu akore akazi kamugirire akamaro abana bacu babone ibyo byose yaje ku ishuri izo za transit centers tuzikureho nanone kandi nimutora perezida wa repubulika mukantora muzishima kuko icyo dushyize imbere ni ubumwe bw'abanyarwanda ni ubwisanzure kubahiriza amategeko demokarasi isesuye kuri bose umuturage akagira ijambo mu bimukorerwa ndetse nawe akatanga ibitekerezo by'iwe bikaba itegeko ibyo byose tuzabibagezaho tunagira ngo mbashimire cyane aba bene wacu Nyamagabe ariko mbabazi tuzatora nde tuzatora nde tuzatora he tuzatora he murakoze cyane Imana ibahe umugisha.